Sha, uraka kuri inyenyeri. Kubera iki nakubuze? Uriya mugore wawe niwe wakuntwaye. Urasa yakuru ukuntu wabaye n'icyuki. Reba drip zose uba waziyambitse nta no ku Chérie, ibi byose mbikorera werega ngo ndashaka kunaga ubusaza njyewe, ubundi bisharamishe buri cyana cyiza. Umva, sura uriya mugore ntabwo ngiye guhita mwirukana na biriya byana byose. Cya kigore nta nubwo kizi iterambere, ntikizi kwambara ipantaro ukuntu bisa, ni ukubona mu bitenge. Ego komana. Gira uti nta na keyama siko meruka keya yawe. Ye, ahubwo tukarashaka cyangwa chérie. Ndarara mwirukanye buretse. Ariko ya si papa ndi kubona ra. Ako sikari ibyo. Ako papa waje aha ngaha kumara iki? Ntabwe. Ariko se papa, ubu rero twagukurayo utanabutwigisha, uba wabyutse ujya mu bagore, nta n'iposho uba wanadusigiye. Ibyana by'ubu nk'ubu ngubu nkawe kuba utari mu rugo, ubundi se wajyagaye? Ubu se mugiye, mwari mugiye? Kore tuje nyine kukureba nyine nawe ngo uduhe iposho yo kurya. Ubu si ukunezura ubwo inkono ntiyuzuye ibiryo. Papa, twanaburaye, uzi ko twaburaye? Noneho nyumvira ibyo urimo. Bano n'ubu mve bameze nka nyina. Ese baba bana kuko baba bazi ubuse mwamuze ahari. Reba nk'ukuntu bigize inzererezi, ubu birirwa biruka umuhanda yose, bagacyurwa nijoro ngo baburaye inkono kandi iba yuzuye ibiryo. Ubundi se nyina umeze kuriya ni gute abana bagira uburere nyina ameze kuriya? Ndabyirukana nkwizanire. Oya, niko bimeze. Nawe nubwo yambaye, umva gasuzuguro nako mbyobo, ubundi njyana nabibagirwa amazina. Watwibuka gute se papa n'inzoga uba wanyweye za suruduwini zose na za dunda ubwoba? Yavuze ko nakunda umugabo nka buriya buyoga bwa suruduwiri, nawe unywa ziriya nzoga za turuwasa. Njye ninywera za konyage, ziriya nzoga za Heineken, ahubwo aba bana Konyange. Abasazi. Siko inzoga Ahiye nywera koko. make y'ibigura 600. None se izo Ubwoko bwa suruduwiri bwa desa n'ubwa 500 gusa njya mbura naba nanywa iy'igihumbi iya desa. N'ikirenze aranikoopesha. Wari waheruka kurara mu rugo? Chérie, bino byana byihorere, ni ibitamutwe nyine, biba byataye umutwe kubera nyina bishyiramo imico mibi. Reka twigendere. Twigendere Reka rwose. reka nanize nzana. Nishakira iposho mukuru wawe. Ah, kambe mwumvise akaririmbo gashasha gaha wakumvise. Maestro, ni neza, ni neza maestro we. Akira sawa musaza. Kabaye buki. Chichango ni neza, ni wanene, ni wanene. Ah, hejuru cyane. Bimeze bite? Akira, akira, ntukabure icyo kunywa, ndabona mbazaniye. Reba sawa sa. Kabisa. Kerane noneho rero uno musaza cya cyana, uno musaza afite icyana ca gifite ibuno rirangana umusozi. Reka genda. Bya sérieux, uno mutipe afite icyana bya OG. Jye nahise numirwa, nahise umva, nahise numirwa. Ari mu mirongo neza se? Kinini. Hejuru cyane nose kaba. Ngire nsome se. Hasi umugore byagenze bite ubundi ko ubutatu urabura ngo Cya tubwire? kigore nabonye ari benshi, njye nari nakiruka. Hasi ubundi ujya kuzana abagore nawe niwihagije, urajya kuzana abagore biki? Nzinywera agacupa nawe. 10,000 se bizana umugore? Noneho mu kabari hari akaririmbo kadutse bita agatunda. Agatunda. No, n'inda noneho ziri kukabyina, zikamanuka zikagera hasi zikazamuka. Uno mujama akunda. N'amajama cyakoze ukuntu akunda. Wagira ngo iwe yahashyize farm y'indaya. Ariko basangira ngendo, mwari muzi ko Sibomana muri karitsiye noneho yazanye umukobwa watanze? Nari nanabizi. Reka jye ntabwo njya nisondeka man. Oya, jye byantunguye nkimara kumubona ikibuno. Kanigererayo. Akasebo Sibomana yarabyemeje ubu koko yazanye umugore koko. Umva, yarabyemeje wazanye umugore. Ubundi igihe azajya asohoka. Uyu uriya mugore we tuzamutwara. Umva, nari imineke muzarya ibishishwa. Kutigeze wiga, kutabaye umuganga, Ariko ubona ukuntu mba nsa akimara kumbona nanahagaze gusa, umva, ahita aza wese. Cyakwereka icyana ndiho rero muri iyi minsi. Akira. Noneho ntukibona wakwibariza no mujama wanjye man. Akira, umva, zose. Zose. Ndazinywa. Siboma. Ubundi. Siboma, uyu munsi ushobora kuba ufite icyaka. Umva, ega icyana mvuyeho ntago byabura. Ni ukuvuga ngo nk'iyo nzoga urimo unywa ushobora kuyinywana nawe ukayinywana umutima mubi, ikaba yanakwica. Iki ni cyo abana banyemera. Reba ku Nuko cyapa bayita Goriyati iyo ngiyo. Buriya atisha abantu ku bwa Yesu, bahesha Abafelesiteya. Nanjye hajya uvuze ngo nywa inzoga nka Goriyati cyangwa mfite ingufu nka Goriyati. Siboma, hasi ubu ngubu koko, ubu koko umugore aka kanya arakunaniwe, utangiye kwiyahuza inzoga. Aya, ahubwo ndi kwishimira Ubwo se ibyiza. sabuhara. Ni hano rwose, ni hano, nta n'ahandi. Ndimbwa, ndimbwa, ndimbwa. None se ubona wirukana umugore, twakugiriye inama 10,000 n'ibiza n'umugore urabyanga, reba abana umutanye. Ntafite se na nyina. Kandi wabirukanye. Ntabajyane kwa se. Ni igitangaza. Uzongera kunyita imbwa zakomora. Ndabona umuniga yanze kugenda, reka mbe nkaraga umuziki tube Zamura amane twebwe. Ka karirimbo gashyashya. Ubundi umuziki wonyine uruta ibijumba gusa. Kandi kera guhizanya umuziki wonyine uruta ibijumba gusa, bro. Niwe muziki n'ubundi utahiwe aho ngaho. Umva rero, umva, umva, ngo twana twose ngo tuba twigize utunebwe muri nk'icyana mwanze nk'icyana. Umva, namujama ashobora kuba yaboneye umwana, nzakumena amaso we, nzayamena.